Icyo wifuzaga wakigezeho nyine. Ariko si wowe, tuvugisha ukuri, David. Gahera yajya gukura kiriya gihungu, asize umusore nkanjye. Urumva, icya mbere cyo Miguel ni umunywanzoga, amafaranga ye yose ni mu nzoga, kandi amafaranga ni ay'iwabo. Uyu Gahera yumvaga agiye kwera. Zamu, ndago uri kunyumva? Zamu, ndago uri kunyumva? Zamu, zamu. Ikiwe kumbuza. Inzira irahiye y'abandi, amabuja ndatetse none irahiye. Wambabariye ukaza kunzimiriza ko ihiye. Kumbuza ko nipurize umuntu ngo ujya kumbwira ngo Za wambabarira, za wambabarira, inzira ihiye ubu yagurumanye, zamu. Yehe. Node njyewe ubwanjye naramwiyumviye, we n'umushuti we bangambanira ngo uzamunige, ngo uzakoreshe ubwenge ubu n'ubu, ngo ntibizagaragare ko ari play. Cyakoze naragowe. Ukoresha ubwenge bwose bushoboka, sibyo? Ikibazo ni uhorana amafuti. Wabigenza gute ariko adahungabanye, atagize ikibazo? Oya, rero ntabwo ari byo rwose. Ese wabyiyumviye ko muba mwavuze ko ari njyewe ngo banga, ngo mbivagira mu buzima, ngo ndakurya, ubwo si wose isora? Ngaho utekereza. Umva nkubwire, ni ikintu cyiza cyoroshye. Ese sisiteme si ngibyo? Wowe koresha Si ngibyo ibyo mba ubwenge, nkubwira ngo umbabarire. Nadia ngo ndibandi, nimba ndibanditseho kuki yapanze kunyica? Kwa simbi mu. Ndubivuge, nzakiguha ihute ihute, ariko ndubimubwira za ndakwinginze, ndubimubwira nda nicyo nzaguha toka. Kwa simbi mu. Ndubivuge, nzakiguha ihute ihute, ariko ndubimubwira za ndakwinginze, ndubimubwira nda nicyo nzaguha toka. Irunizo. Biteze. Iyo ça va? Ça va. None se Bite? None se uri kumuzanye? Ni ukuvuga ngo iminsi yose yarategereje ko Oya, ntabwo ariyo mpamvu, ninjye wamusabye ko tuzana tu. None se kuki utari wabimbwiye? Ko nanzi kuri buze wenyine. Rero ntabwo nari kubikubwira kuri phone. None niwe yari ategereje ko muzana. Nakoze nyine ibyo numva bimbangukiye nk'umuntu mukuru nanjye. Okay. Amakuru se? Ni meza. Meze neza. Turaganira dute kuko ubu okay, nta kibazo. Rero mbona natekereje, mbona uburyo bwiza buhari ari uko naguza na Miguel, tukareba uburyo twacoca kiriya kibazo, tukakiganiraho. Urabizi wenda nubwo kiriya kibazo cyabayeho, ariko ngira ngo uzi ko twarakuranye, tuziranye kuva mu buto. Nta mpamvu rero z'uko twabaho dushyamiranye. Niyo mutanakundana, ariko nta mpamvu z'uko mwaba abanzi. Ari muzanye rero kugira ngo mbabuze, tuganire, turebe uburyo ikibazo None se twagikemura. inshuro zose nafashe nkafata umwanya wanjye, ibyo byose naramubuze, ubu ngubu David, sinzi ibyo uri kumbwira, ntabwo ndimo ndabyumva neza. Ngo niyo mpamvu nyine nanjye muzanye kugira ngo mbabuze, ariko nawe uko biri kose ndumva yiteguye. Ariko Miguel, nubwo ntarumva n'icyo uvuga cyangwa utari wanavuga, kuki uri umugome bigeze hariya? Huh? Ntitwabonye umwanya uhagije, ntitwasohotse njye nawe, ntitwagiranye ibihe byiza. Kuki utafashe umwanya ngo umbwire ibi bintu? Uri aho ngaho ubibitse, ucecetse, uri aho ngaho njya mu matwi gusa unyica amatwi, ndagukunda ndagukunda ndagukunda, ufite ibintu nka biriya ucecetse ntubimbwire. Mige, kubabara ntabwo binyoroheye. Gahera, ntabwo nzi uburyo wenda navugamo uburyo twaguhemukiye. Mwamemukiye cyangwa wowe wamemukiye? Bande bamemukiye uretse wowe? Nanjye ntabwo ari njyewe. Niba atari wowe ninde? Biriya byose ni imipango yari yapanzwe n'abo twari turi kumwe, kuko nanjye baranywesheje. Nari nasinze, ntabwo nzi uko byagenze, nabimenye nyuma. Ntabwo nigeze mbikora ku bushake. None se niba ari uko nguko, kuki wowe utafashe umwanya ngo ubimbwire? Reba imyaka yose ishize. Gahera, naragukundaga, ntabwo nari gutinyuka kugira uko mbikubwira kugira ngo utanyanga. Ibyo mbwira ariko kukubwira ni ukuri, nta ruhare yigeze abigiramo. Okay, ahubwo rero mumbabarire mugende, ni imbabazi mbasabye, kuko mva mumbabarire musohoke mugende, kuko ntabwo njye numvisha ibintu byose kuko nta ruhare yabigizemo. Kuki yabimaranye imyaka ingana gutya yose, akaza akantereta ibyo bintu abizi, tukamana igihe cyose tumaranye, urabizi aho ukuntu twakundanaga, urumva ntabimbwire. Kuko n'ubu ndacyagukunda chérie. Ukankunda ubitse ibanga nk'ibyo ngibyo nturimbwire. Wenda byari kuzabaho nkari kubwira, ariko mbabarire ukumve noneho, sibyo? David, mbabarira, sibyo? Nguriye umuryango, mumbabarire mumugiye, mumbabarire pe. Birari ntabwo uri kwakabikoze, ariko ntabwo nakabikoze, ariko ikibazo ari wowe. Njyembe nkuzi neza, hari n'ibintu nzi, uzi biriya bintu igikomere byanteye mu mutima n'ubu ngubu, n'ubundi mugende, n'ubundi hari uko nari mbayeho ntarabamenya, n'ubundi namaze kongera kubyakira, kubimenyera, ntaragira kongera kujya. Basi mbabara, njye ikintu kitumye nzana na David ni ukugira ngo musabe imbabazi. Mbabarira bwa nyuma, ntabwo ibintu bizongera kubaho, sibyo? Byarabaye n'ubundi, ariko nanjye nta ruhare nabigizemo. Mbabarira David, haguruka mugende, muhaguruke mugende, muvire mu nzu ariko. Ngo ntabwo umuntu azacya si mama, nanjye ngomba kujya nisiga agapudire kugira ngo umusore uzaca winjira muri iki gipangu ajye asanga ndi orojinari, kugira ngo mabuja azankoshe menshi. Ngiye kujya ngomba nisiga neza kugira ngo umusore wese winjiye muri iki gipangu abone ko nanjye ndi umukobwa mwiza. Mabujana nagiraga ngo mbanze nisige ku gapudure. Ukigera hano ngenda nakubwiye ngo iki ndakuvuga ko ikintu nanga ari umwanda. We kuva agera wabonye umwana w'umukobwa ibyombo biba byandagaye imbere y'ureba ukuntu ahantu hasa ngo uri kwisiga, murisiga atanarangiza gukora isuku. Ariko nari ngiye kubyoza Maise kuri kunani. Ndago ndi kukunanira mabuja. Uri kunanira kandi ubyumve kuri kunanira. Ndebera nawe uhagaze mu byombo uri iyo ngwa se y'uri guhonda wayikuye he? Mabuja ndaga ari ingwa ni puderi, ni puderi. Nuko nagiraga ngo mbanze nisige mbone koza ibyombo ariko ndago nzongera. Wisige nyuma woza ibyombo, sibyo? Ndago nzongera mabuja, reka njyoze va ndago nzongera, ariko nagiraga ngo nkore isuku nsa neza kubera ko wambwiye ngo icambere ushaka ni isuku. None se nkubwiye ngo icyambere ushaka ni isuku, nkeneye kuza kwisigira pudere yawe mu byombo ndiburiremo ngo uri mu isuku. Ubundi ahantu twogeza ibyombo hagiye kuza gupanga ibyombo imbere y'umuryango, hagiye Mariseli, aha niho dusanze twogeza ibyombo. Zamu Karame, ngwino hano. Uyu mukobwa w'umusazi aratsarana ibintu kamwihorera. Mabuja, uyu mukobwa yaratunaniye, nibyo murankubwira nawe urabibona nuko ntubimeze. Aje kugeza ibyombo imbere y'umuryango umuntu asohokeramo bigenze gute? Ahantu twogeza ibyombo tubyogeza aha ngaha. Mabuja, njye iyo mubwiye ntabwo ajya anyumvira, ubwo we kubimusanzemo. Reka n'ijerekani yazanyemo amazi hari ahantu hafite twogeza ibyombo hariya ngiriya hariya. Nje mabuja, nje nagize ngo ni hano njaja nogereza. Zamu nawe nda nubwo yigeze ambwira ko ngomba kubyogereza hano. Nyine kugera hano ugeze ubona twe twogeza ibyombo aha hantu. Terura ibyo byombo. Terura ibyo byombo. Arashaka kuba neza mabuja, ntureba narisize nozoye umunyacyaha. Oya, hari ibindi bintu birenze. Mabuja, ndago nzongera. Ndago nzongera kogereza ibyombo mu muryango kandi ndago nzongera kwisiga bino bintu. Akorera nk'ukuntu wigize. Reka kuba umuzungu. Nuko nagiraga ngo hagize umuntu uza gukingura asanga nsa neza. Ni Marisene nyine. Ibi ntakora ntabwo biba biri ku murongo. Ivunga kwisiga ugomba kuba umumetisi. Kayenda gusa nawe mabuja, niyo mpamvu ari kwifotora kugira ngo bagire agasura gasa neza. Showe ndagubona ko ndi ku myako. Sohoke hanze usanga ibyombo byogeje kandi kuri ibyo imbere y'umuryango. Zafasha nawe uhanagure imisozi mujyane mu zawaza ukanyakira ndago ngo hakubita. Yoresha nanjye nange uzankenera ndano kumvugira mabujazi anduke uraho undebera undumbira ndakibazo nanjye uzankenera. Gukenera uri amasezerano tuyafitanye witonde muri yo shaka guhita kubitamo neza none agahita abyumvira rimwe none asize nk'imiyaga uri kumbwira ngo nta kintu nakoze ko nta n'isoni. Urumva iyo ushaka kubivuga byose noneho akazana cyo kwangira nubwo mu byose kandi wewe ubizanye ute byari byarangiye ubwo ugiye kubura zima ubwo bugambo mba ndazi ubwoko. Nda nibyo nzakora. Miguel. Ese n'ubu papa ntabwo mugeze muvugana? Miguel urimo kurira? Miguel habaye iki? Miguel habaye iki? Hari umuntu ukubwiye byagenze bite Miguel wambwiye? Wambabariye ukambwira Miguel? Wambabariye ahubwo ari wowe. Ni ibibazo byanjye bwite ntabwo ari ibyawe. Mva imbere genda. Ariko uzi ko iyo umuntu ababaye bakeneye n'umuntu umwumva. Mbwira basi ni papa wawe? Ni papa wawe? None se ubaye iki niki kiri kukuriza ko bwa mbere mu mateka mbonye uri? Mbwira Kuko aribwo bwa mbere mbabaye. Nakoze iki se kandi noneho? Unamukumbwiye ni iki kikugukoreza Miguel? Mami, hari ibintu nakoze nkiri umwana ariko ubu nibwo birimo kungaruka. Ibintu wakoze uri umwana? Bigiye ko nakuranye wabanye nanjye kuva ukiri umwana. Ni ikihe kintu wakoze kibi ku buryo gituma urira bigeze gutyo? Ni iki Miguel? Umwana wanjye ni iki kikukuriza? Wambwiye. Nakugira inama rega. Byarangiye. Mbwira nyine byo wakoze iki? Byarangiye Shakuru arampemukiye. Shakuru se ninde? Ariko nzihorera. Wihora se n'ibiki wambwiye Miguel? Shakuru arampemukiye. Shakuru anyiciye ubuzima bwanjye bwose. Shakuru anyiciye umunezero nari mfite mu buzima. Ikintu nari nsigaranye kimwe cyonyine. Shakuru arakisha. N'ibiki bavandi? Ubaye iki wa mwana we? Sinzi ahantu nahera mbivuga. Ngwino tuve hano. Ngwino tujye muri sangwini. Va hano. Kandi reka kureba. Iki kintu wakoze ni iki? Icara hano. Mbwira chérie ni iki? Hello papa, nagize amahirwe twese twabashe kubona icyarimwe aha ngaha mu rugo. Ubundi uba wagiye nkasigana na Nadia aha ngaha cyangwa turi kumwe na Nadia udahari. Ariko ni ukuri mu by'ukuri ukuntu tubayeho nta mahoro, nta bwumvikane buri muri runo rugo. Ariko byose biterwa n'uyu mukobwa. Ubundi kuva imyaka yose twamaranye nta kibazo twagiranaga, ariko Nadia kuva yaza, kandi mbikubwira kenshi Gahira, uyu mukobwa ntabwo ari umukobwa mwiza. Papa, ibyo ndabyumva. Ku ruhande rwe avuga ko utari mwiza, nawe uvuga ko atari mwiza. Mwambabariye ibyo bintu mukabireka, tukareba ukuntu twarema amahoro muri runo rugo rwacu, tukabana neza. Ikintu kiri hagati yanyu ni ikihe koko? Gahira, mpora mbikubwira kenshi, umukobwa kuva yaza nibwo natangiye kuba mubi imbere yawe. Imyaka yose twamaranye ntabwo nigeze mba mubi imbere yawe. Nuko utashaka kubitekerezaho, ariko umukobwa Nadia ntabwo ari umukobwa mwiza. Uretse ko ushaka gutinda ngo uzabone ibimenyetso byinshi, ariko umukobwa ntabwo ari mwiza, kandi narakubwiye bihagije. Uyu mukobwa yaje ari ikidobya, yaje ari igiteranya, yaje ari igica mu muryango. Ariko papa ni umuvandimwe. Ese reka nkubwire, Nadia ni umuvandimwe nyabaki. Ngaho ntavuga ko ntajya avuga ko ndi mubi, nanshinje cyane amukoreye. Muri kumwanganishije cyane amukoreye. Nusundi papa, Nadia mwumvikanye niki byabatwara iki? Gahira birambabaza cyane. Nadia ati uramwanga, nawe ati kuva yajyanga mu rugo. Nukuri nge niyo mpamvu mbahurije hamwe, turebe ukuntu twakwiyunga ibyo byose tubigire birangire, tubane amahoro muri runo rugo pe. Gahira, mu myaka tugezemo no kuba iki kibazo cy'uno mukobwa cyazamo, nabonye ikintu ntakoze kuri wowe. Narakureze nkora ibindi byose, ariko ntabwo nigeze nkwigisha kumenya ubwenge no kumenya abantu. Icyo ngicyo kumenya abantu ntabwo ukizi. Umuntu wese yazaga kwishushanyaho bigakunda, umuntu wese yazaga kubeshya ukabyemera, ariko umukobwa izina ry'Imana mu ijuru ntabwo ari umukobwa mwiza, kandi ibyo mubwira ni ukuri. Nese papa, ushingira ku cyo uvuga ko atari umukobwa mwiza? Uyu amafaranga yose wavugaga ngo uri muri amango mushaka mama wawe, uyu mukobwa arayicaranye. Ariko ninjye bayahaga, ntabwo wayahaga Faustin ngo ajye kudushakira mama, ugeze uyama mu ntoki zanjye. Ariko Nadia, reka nkubwize ukuri, ubu Marine urabushoboye pe. Uzi kubeshya. Umva nkubwire Nadia, ntabwo mvuga nta nubwo ibyo urya jye nabirya, nta nubwo jye unyicishiriza cyangwa bigenda ukundi, ariko umukobwa w'umugome uri mubi. Amafaranga yose wamuhaga ngo ajye gushaka mama wawe nayaguha arayafite. Uriya Faustin, reka nkubwire, windakaza utaza gutuma mvuga nabi. Uriya Faustin amafaranga yose wamuherezaga yahitaga yahereza Nadia akamuha udufaranga dukeya. Niba nkubeshya noneho bisobanura hanga niba nkubeshya. Urambeshyira kuko ntayo yigeze ampa mu ntoki zanjye, uwo yayahaye niwe wayajyanye. Kandi yaragiye gusha. Ese ubundi umutego mutindi ushibuka nyirawo akihebereye. Ibyo ngibyo bizagutamaza mu gihe kitari gitoye, bizagaragara. Gahirage ntago uyu najya mu mwaka umwangira ikintu, umukobwa ntago ari umugabo mugenzi we, nta nubwo atwaye akazi kanjye, ariko umukobwa ni mubi. Niba uyu nguyu yarazanye amakimbirane hagati yanjye nawe, ntabwo uri kubibona ko ari uko nyanga. Sinabikweretse. Nose Gahira avugishwa umukobwa ni namukubita. Uyu mukobwa ari icyo mpfa nawe. Nese ubu papa njye ndamutse cyaba cyiza kizima mu rwego rwo kumvikana. Gahira uyu mukobwa nuko nibura yavana akagenda. Aba avuye hano twakongera tukabana neza, ariko mu gihe kiri hano ibintu byose akora ni ubujura, ni ubutubuzi. Kandi Gahira reka nkubwize ukuri, ndakubwira ukanga kubyumva, uzahomba byinshi ejo papa. Wowe ntibumbwira gutya ko nta bimenyetso wenda navuga mba mbibona bigaragara, ariko we aramutse wenda ari nk'ibyo ambwira kandi mfite wenda nk'ibimenyetso runaka, ubwo urumva ari wowe njye wabigenza gute? Ese ubundi ko watanze amafaranga ngo bagiye gushaka mama, ubundi ibyo bigeze he? Bigeze he? Nyine byarangiye mama ataje. Ibyo urabyizera ngo birangiye gutyo? Amafaranga babaye barayidose bakabikwamisha gutyo, amafaranga warayahombye kandi azakomeza gutubure kuri icyo kintu, akomeza kurya amafaranga nawe urahunga wasabye ngo urumva ntago arumva. Ntabwo ari njye yayahaye, uwo yayahaye niwe babivuganaho. Njye namuhaye connection ko ntabwo nigeze mubwira ngo ayampe. Ariko wa mukobwa buzi kubeshya. Okay, reka nkwereke, sibyo Gahira, niba ugitsimbare kuri umukobwa reka njye mbareke muvugane ibyanyu, n'ubundi mwese muri abakobwa muzi no kubeshya, komeza kubeshya kurya amafaranga, ariko njye nkubwije ukuri nutamenya ubwenge uyu mukobwa azagukorera ishyiga rishyushye. Reka nigendere njyewe kayo ndakwanga ngo mugire ne mubwize ukuri ukabya Gahira, nagukora inkono itabize reka yumva ndanigaramye ntacyo bindebaho sevreka. Inyandiko y'agahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kitanago cy'ubuzima bwanjye. Inyandiko y'agahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kitanago cy'ubuzima bwanjye.